imitwe irenga 262 ubu ikorera ku mugaragaro mu burasirazuba bwa Kongo. Yavuze ko perezida w'u Rwanda ari hitirere, bavuga ko perezida w'igihugu cyacu ari umunyagitugu, avuga ko azahirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Ubwo twibwira rero ko turimo dushakira umuti ikibazo cy'umutekano, ntabwo kizabura kubaho igihe cyose ibintu bihindura isura, ntaho bitaniye na gato n'umugambi wa Forbidden Stories. Forbidden Stories turabamaganye ku mugaragaro. Andi mwanzuro nagira ngo tubisabe rwose, M23 igakurwa kuri liste y'umutwe w'iterabwoba. Ntabwo abantu bakwitwa abateroriste. Aba banyamakuru bafite za leta zibari inyuma. Uribaza uti kuki ibihugu byose bikingije Kongo, ku Rwanda ariho hagera aya makimbirane? Inkomoko ya byose ni imipaka yakaswe nabi. Gukura M23 kuri liste y'abateroriste ahubwo nihindure ijye mu murongo wo gukemura ibibazo aho kongeramo umuriro. Hagomba gufatwa ingamba zikurikira. Ingamba ya mbere ni ukurandura umutwe w'abajenosideri. Yakuba speaker, jewe nagize ikibazo kuri iyi myanzuro. Imyanzuro yahawe inteko ishinga amategeko nta n'icyo nayivuga, ariko imyanzuro yahawe guverinoma y'u Rwanda hari imwe itazashyirwa mu bikorwa rwose. Ahubwo reka dusabe ko bashyigikira M23. Yego, nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop, munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue. Hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike. Ako karenge kari mu ibara ritukura, iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire, karakujyana no mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mickey. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atoriye ibadodera amadori zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0744 248 443 cyangwa se 0788 58 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Ijambo ni rya komisiyo. Nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite, banyakubahwa vice perezida, banyakubahwa abadepite, murakoze kuduha uyu mwanya kugira ngo mu izina rya komisiyo idasanzwe tugeze ku nteko rusange incamake ya raporo ya komisiyo idasanzwe ku bushakashatsi ku ruhare rw'amateka y'ubukoloni mu bibazo biri mu karere, by'umwihariko ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bikagira n'ingaruka ku mibanire y'u Rwanda na DRC. Nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite, banyakubahwa ba vice perezida, banyakubahwa abadepite, ku itariki ya 26 Mutarama umwaka w'2023 minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane yatumiwe mu nteko rusange y'umutwe w'abadepite asobanura ibibazo bivugwa hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, agaragaza ibyo guverinoma y'u Rwanda yakoze kuri ibi bibazo n'ingamba ifite zo gukomeza gusobanurira amahanga uruhare yagira mu kubikemura burundu. Abadepite benshi bafashe ijambo kuri uwo munsi bagaragaje ko ibibazo hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda bigenda bigaruka ntibirangire burundu, bityo bagasanga hakenewe ubucukumbuzi bwimbitse bwatuma bishakirwa umuti ku buryo bwa burundu. Ibi babishingiye ku buryo babona uko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kwinangira gushyira mu bikorwa imyanzuro yagiye ifatwa igamije gukemura ikibazo ahubwo igakomeza kwikoma u Rwanda. Hashingiye ku ngingo ya 57 y'itegeko ngenga nimero 006/2018 OL ryo ku wa 8/2018
rigena imikorere y'umutwe w'abadepite kuri uwo munsi inteko rusange yafashe umwanzuro wo gushyiraho komisiyo idasanzwe igamije gucukumbura no kumenyekanisha uruhare rw'amateka y'ubukoloni mu bibazo biri mu karere by'umwihariko ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo bikagira n'ingaruka ku mibanire y'u Rwanda n'icyo gihugu. Kuwa 31 Mutarama, inteko rusange yemeje abagize komisiyo idasanzwe n'inshingano zayo, komisiyo itangira imirimo yayo. Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, banyakubahwa ba Visi Perezida, banyakubahwa Abadepite, mu icukumbura ryakozwe, icukumbura ryari mu rwego rw'ubushakashatsi, komisiyo idasanzwe yibanze by'umwihariko ku gusuzuma no kugaragaza uruhare n'ingaruka z'amateka y'ubukoloni mu makimbirane yagiye aranga karere by'umwihariko uburasirazuba bwa Congo, inatanga inama z'ibyakorwa mu gukemura ibibazo bihari. Banyakubahwa, hano nivuga Congo mwumve Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Impamvu ni uko kuva mu gihe cy'ubwigenge agace k'uburasirazuba bwa Congo kakomeje kurangwa n'amakimbirane hagati y'amoko, imitwe yo kwirwanaho n'imitwe y'inyeshyamba. Raporo zitandukanye z'abashakashatsi, sosiyete sivile n'inzego za leta zakomeje kugaragaza uruhare rw'ubukoloni mu bibera muri aka karere. Imitwe irenga 262 irimo ikomoka imbere mu gihugu no hanze yacyo, ubu ikorera ku mugaragaro mu burasirazuba bwa Congo. Iyo mitwe yose irangajwe imbere n'imitwe y'abajenosideri irimo umutwe wa FDLR n'amashami yayo ariyo RUD-Urunana, FPPH na CNLD-FLN. Iyo mitwe yose ikorera ku mugaragaro muri Congo. Iyo mitwe ikomeje gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside mu rubyiruko ifatanije na leta ya Congo, abahezanguni bo muri za sosiyete sivile n'imitwe yitwaje intwaro. Guverinoma ya Congo n'abayishyigikiye bakomeje gukwirakwiza ibinyoma bishinja u Rwanda gushyigikira umutwe wa M23. Ibyo byatumye umubano hagati y'ibihugu byo mu karere uzamo igitotsi, haba ku rwego rw'u Rwanda na Congo ndetse no hagati y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba n'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo ariyo EAC na SADC. Uyu mwuka mubi kandi ushobora gukwira mu karere ukaba wanabyara intambara yeruye hagati y'ibihugu ikagira ingaruka ku karere kose. Ibi bibazo kandi bibangamiye ibikorwa by'amahoro n'iterambere mu karere. Nubwo hagiye habaho ibiganiro bitandukanye bigamije kugarura amahoro, ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo birakomeje kandi nta cyizere cy'igisubizo kirambye cyo mu gihe cya vuba. Ibi ahanini biraterwa na guverinoma ya Congo itagaragaza ubushake bwa politiki ndetse na bamwe mu bagize umuryango mpuzamahanga bakomeje kwijandika muri ibi bibazo kubera inyungu bafite muri Congo. Nubwo impamvu nyazo z'ibibazo zizwi kandi zagaragajwe n'abasesenguzi n'inzobere zitandukanye zirirengagizwa nkana, ahubwo hagakomeza gutangazwa ko ibirimo kuba ari amakimbirane ashingiye ku gusahura umutungo kamere. Uku kuyobya uburari kwakomeje guteza urujijo mu bagerageza gukurikirana amakuru y'ibibera mu karere, bituma ikinyoma gikwizwa na guverinoma ya Congo gihabwa intebe. Niyo mpamvu igihugu cya Congo gikomeje kwigaragaza nk'inzira karengane itotezwa n'ibihugu by'amahanga, kikikuraho uruhare urwarirwo rwose kikanihunza inshingano gifite mu gushaka umuti w'ibibazo. Ibirimo kuba bigaragaza amakimbirane amaze gufata intera, aho guverinoma ya Congo yiyemeje bidasubirwaho gukoresha ingufu za gisirikare no gukemura ikibazo cy'umutwe wa M23. Imvugo z'ubushotoranyi z'abakuru b'ibihugu ba Congo n'u Burundi, aho bakangisha kugaba ibitero ku Rwanda bagahirika ubutegetsi ndetse no gutsemba abanyekongo b'abatusi, abahema n'abanyamurenge.
nyakuba perezida w'umutwe w'abadepite banyakuba vice perezida banyakuba w'abadepite ubu bushakashatsi bwari bufite intego yo kugaragaza imvano y'umwuka mubi uri mu mubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hibanzwe cyane ku bibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo naho bihurira n'u Rwanda bwerekana ibibazo bihora bigaruka bikanagira ingaruka ku mubano w'ibihugu byombi bukanagaragaza ingamba zafatwa mu gukemura ibyo bibazo haba ku rwego rw'ibihugu byombi ku rwego rw'akarere no ku rwego mpuzamahanga ikindi ni uko ubushakashatsi bwari bugamije gusesengura impamvu leta ya Kongo ikomeje kugireka ku Rwanda ikibazo cya M23 no kugaragaza impamvu zituma icyo kibazo kitabonerwa igisubizo kirambye iyi raporo iratanga amakuru agaragaza uruhare rw'ubukoloni mu bibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo kwimakaza ivangura rishingiye ku ngengabitekerezo y'ubukoloni mu ishusho yo kwanga cyangwa gutinya birabura no gufungura urubuga rw'ibiganiro mpaka mu karere kuri icyo kibazo nyakubahwa perezida w'umutwe wa depite banyakubahwa ba vice perezida banyakubahwa ba depite imipaka mishya yashyizweho yatumye ubwami bw'u Rwanda butakaza uduce twa bwisha Kamuronsa n'ikigwa cyijwi tujya kuri Kongo yagenzurwaga n'ububirigi komisiyo idasanzwe irashimangira ko nta gisubizo cya gisirikare cyakemura ibibazo biri huyu munsi kugira ngo amahoro arambye mu karere k'ibiyaga bigari agerweho hagomba gufatwa ingamba zikurikira ingamba ya mbere ni ukurandura umutwe w'abajenosideri ari we FDLR n'imitwe yitwaje intwaro iyo ni imitwe ubundi ikomoka kuri FDLR nayo ingamba ya kabiri ni ukurandura imvugo y'urwango n'ingengabitekerezo ya jenoside ingamba ya gatatu ni ukwimakaza ubumwe no gukemura ibibazo by'abanyekongo bavuga ikinyarwanda cyane cyane ikibazo cy'ubwenegihugu no gucyura mu buryo butekanye impunzi z'abanyekongo nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite banyakubahwa ba vice perezida banyakubahwa abadepite mfashe umwanya ngira ngo mu izina rya komisiyo idasanzwe nshimire imbere y'umutwe w'abadepite ku byakenewe byatanzwe kugira ngo imirimo ya komisiyo idasanzwe igende neza n'ibitekerezo yahaye komisiyo byafashije mu gutegura no kunoza iyi raporo banyakubahwa mugize inteko rusange turabashimiye icyizere mwatugiriye mukaduha inshingano zikomeye zo gukora ubushakashatsi ku ruhare rw'amateka y'ubukoloni mu bibazo biri mu karere murakoze murakoze nyakubahwa vice president wa komisiyo idasanzwe kuri iyo raporo mutugejejeho kandi mu buryo bwumvikana bunahinnye nk'uko mubyifuje rero depite Mukabarisa Germain yatugezaho umushinga w'imyanzuro murakoze ijambo ni irya depite Nyirahirwa ndabashimiye nyakubahwa speaker kumpa ijambo shimye cyane raporo n'uburyo ubucukumbuzi bwakozwe bukaduha amakuru yimbitse ku kibazo cy'umutekano muke uri mu burasirazuba bwa Kongo ariko n'uruhare rw'ubukoloni binagira ingaruka ku mutekano w'u Rwanda nyakubahwa speaker iyo urebye amagambo avugwa na perezida wa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ndetse yanagarutsweho muri iyi raporo avuga ko azahirika ubutegetsi bw'u Rwanda ku itariki 9 z'ukwa 12/2023 ubwo yari ari muri mitingi yiyamamariza kongera kuyobora Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo i Bukavu yavuze ko perezida w'u Rwanda ari Hitlere ibyo byangaruye ku mvugo imaze iminsi ikoreshwa mu cyiswe forbidden stories na biriya bitangazamakuru byishyize hamwe n'abanyamakuru babyandikamo bavuga ko perezida w'igihugu cyacu ari umunyagitugu iyo urebye usanga basubira mu magambo ya Tshisekedi bifuza ko yava ku buyobozi bw'igihugu ntaho bitandukaniye n'ibyo Tshisekedi yabwiye urubyiruko ko rugomba gukuraho umuyobozi w'igihugu icyo nshaka kugarukaho ni ukuvuga ngo nubwo hagaragaye izi ngingo ibyacukumbuwe n'aba bagize komisiyo y'inteko ishinga amategeko bikagaragara ko mu mvugo ya perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ashaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda ndetse anita perezida w'igihugu cyacu umunyagitugu nsanga niyo mvugo yagarutsweho n'ibi
bitangazamakuru bitandukanye. Ubwo twibwira rero ko turimo dushakira umuti ikibazo cy'umutekano, ntabwo kizabura kubaho igihe cyose ibintu bihindura isura. Ibyavuzwe na Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikongera gutangazwa n'ibitangazamakuru. Nashimye imyanzuro bagennye. Icyo Leta y'u Rwanda yakora, harimo gusaba ibihugu by'Ubufaransa, Ububiligi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umuryango w'abibumbye kugira uruhare rufatika mu gukemura ibibazo byo mu karere. Ariko jyewe nashakaga kongeraho n'uyu mwanzuro, kuko ni ibibazo bikomeza bigenda ari nk'uruhererekane. Nifuzaga ko hakongerwamo umwanzuro uvuga gusaba ibihugu by'Ububiligi, Ubufaransa, Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubudage, Isiraeli, Ubuholandi n'ibindi byose biturukamo abagize ishyirahamwe ry'abanyamakuru bibumbiye mu kiswe Forbidden Stories kubuza ibyo bitangazamakuru gukwirakwiza ibihuha bigamije guharabika ubuyobozi bw'u Rwanda, by'umwihariko umukuru w'igihugu hagamijwe kwangisha ubuyobozi bw'u Rwanda, abaturage ndetse no gukomeza guhembera ingengabitekerezo ya jenoside. Ndabashimiye nyakubahwa Speaker. Akoze ijambo ni rya Depute Ntezimana. Murakoze nyakubahwa Speaker ku ijambo. Nanjye nagira ngo nshimire komisiyo idasanzwe kuri raporo bamaze kutugezaho. Mvugaho ibintu bikeya. Icyambere ni uko mu by'ukuri iyi raporo ishobora gufasha abo bireba nk'uko bagaragajwe hano mu myanzuro, gutanga umutekano atari ku Rwanda gusa cyangwa kuri Congo nk'uko ubu ngubu ari cyo kibazo gihari, kuko urebye imizi y'ibibazo birimo hano ni ibintu dushobora gufata nk'ibintu bishobora kumara igihe kirekire kandi byakwifashishwa, iyi raporo yakwifashishwa mu gutanga umuti urambye. Iyo urebye rero inkomoko ya byose ni imipaka yakaswe nabi. Ni imipaka yakaswe, nabyita nabi kuko ntacyo bagaragaza bashingiyeho kugira ngo babe bayikata uko bimeze ubu. Ariko ibi bikaba byaragize ingaruka cyane cyane ahanini ingaruka mbi ku mipaka yakaswe hagati y'u Rwanda na Congo, mu gihe ubutaka bunini nabwo bumwe bwagiye muri Uganda ariko hakaba hatarabaye ikibazo nk'igihari muri DRC. Aha rero nkabangira ngo nsabe kuri iri myanzuro yatanzwe, cyane cyane umwanzuro wahawe umuryango w'abibumbye cyangwa akanama gashinzwe umutekano, kuko iyo usomye imyanzuro irimo igaragaza ibibazo biri n'ibikorwa biri gukorerwa muri Congo cyangwa ibitero n'ibindi bibazo Congo yagiye iteza u Rwanda. Ariko nkaba nifuza ko mu buryo bushobora gufasha hari umwanzuro wakabaye wandikwa uvuga ko ari ugusaba umuryango w'abibumbye gutanga umurongo cyangwa gutanga imirongo migari ku bibazo byatewe n'ikatwa ry'imipaka mu karere, kuko ibibazo bigaragara hano muri iyi myanzuro ntabwo twavuga yuko ari byose, kuko mu bibazo bihari muri Congo bageze no ku rwego mu byo tugenda twumva bwo kurya abantu. Ibyo byose ntabwo bigaragaramo hano kandi nta nubwo twabishyiramo, ariko urebye urutonde rw'ibibazo biri kubera muri Congo, ibyinshi birenga 99% biterwa n'ikatwa ry'imipaka. Nubwo hejuru byagiye bivugwamo iby'ikatwa ry'imipaka ariko mu myanzuro hano ntabwo byagaragaye. Murakoze. Murakoze. Ijambo rya Depute Hindura. Murakoze nyakubahwa Speaker ku ijambo. Ndashima cyane komisiyo kazi yakoze keza, kandi ishyigikiye imyanzuro yatugejejeho. Ariko nabyo nagira ngo wenda babyemeye bagerageze kubinoza. Ahagiye hagaruka kenshi muri raporo
ngo abahema abanyamurenge abatutsi ntekereza ko abanyamurenge ntago ari ubwoko ni nkuko bavuga abagogwe abajomba abanyenduga abaganza so ikiza rero numva ni abahema birumvikana n'abatutsi bo muri Kongo cyane cyane aho muri Kivu ya ruguru n'abanyamurenge bo mu Kivu ya majyepfo bikamanza bikumvikana ko ari abatutsi bose kuko no mu zindi ntara hariyo abatutsi bake abavugwa cyane nabo muri Kivu na Sud Kivu ariko izi ntara bariyo bo babihishe cyane iyo bamenye ko ari umututsi baramwica ni kisha sabetse kwica umunyakenya bamwibeshye ngo ni umututsi mu Kongo sanabo urumva ibyo ni ibintu bibabaje kandi bigomba gukumirwa hanyuma muri raporo ku bijyanye n'imipaka havuzwe imipaka 8 ihuza Kongo n'ibindi bihugu ni 9 kandi noneho nyakuba spika ibyo bihugu byose uko bihura na Kongo buri gihugu gifite abaturage batuye muri Kongo bahuje imico bahuje n'ubuvandimwe ndetse n'ubu bivugwa kenshi kuri social media ko na perezida wa Kongo hari ubungubu akomoka muri Angola afite abavandimwe n'indimi barazivuga kimwe ariko iyi mipaka yose abayituriye nta kibazo bafite sauf abavuga ikinyarwanda ariko by'umwihariko w'abatutsi kuko nabo ututu bafiteyo bo nta kibazo bafite abo bita abahutu bari muri FDLR bari muri leta bari muri polisi bari mu ngabo bari muri byose ariko specialement uwo bita umututsi ni ikibazo gikomeye rero umva ko ibyo inkomoko yabyo Kongo kuba ifite abo baturage bose nta gitangaza kirimo abize histoire du royaume du Congo bivugwa ko kinyezana cya 10 Kongo butaka bwayo royaume du Congo yari ifite 5% ya Kongo y'uyu munsi ni ukuvuga rero ngo ibindi byose byiyongereho ni by'abazungu bagiye bomekaho kubera impamvu zinyuranye tutarondora nona mbere rero urumva ko no kuba ari igice cy'abavuga ikinyarwanda bari ku butaka bwa Kongo byasobanuwe kandi biri obvious nuko ibyo bihugu byose bibafiteyo ahubwo bagomba gushaka umuti niba badashoboye gufata ubutaka ngo busubize n'abaturage boherezaho bashaka kubohereza niba bacungira umutekano waho uburenganzira bwabo hanyuma ku myanzuro aho byavuze ko ubushakashatsi bumugeza ku nzego za leta societe civile n'abandi byaba byiza hagiye hiyongereyeho ko binagezwa ku baturage b'abanyarwanda bose ubu ngubu uru rugamba ruhari turangaye gato FDL iramanza yica abatutsi muri Kongo yongereze no mu Rwanda iduteze umutekano muke cyangwa natwe yongere ikorere gahunda ariko batazabigeraho so rero nkavuga ngo byageze ku banyarwanda kuko usanga abanyarwanda bategereye umupaka cyangwa badafite inshuti muvandimwe muri Kongo batarenteresa batazi nibiba bumva ari nk'ibintu biri yongiye mu mahanga kure kandi u Rwanda na Kongo ni nk'igihugu kimwe birafatanye so rero andi mwanzuro nagira ngo tubisabe rwose M23 igakurwa kuri liste y'umutwe w'iterabwoba kuko niba bigaragara ubushakashatsi ko bari guharanira inyungu z'abatutsi bo muri Kongo ntabwo abo bantu bakwitwa abateroriste Amerika tukayisaba ko igikura kuri liste y'umutwe w'iterabwoba kuko ibura gufata FDL iyo yica abantu ahubwo ikajya shyira M23 ku mutwe w'iterabwoba e pour tri guharanira inyungu z'abatutsi bari kwicwa ku mugaragaro icyanyuma rero nkanasaba ko ni yashyiraho itsinda ridasanzwe rikorera muri aka Rwanda ruhereyemo rikurikirana no gukumira ingengabitekerezo ya jenoside yabaye karande muri aka karere kandi bakanakumira jenoside irimo yatangiye hakurya muri Kongo kuko ibimenyetso bigaragaza jenoside nibaza ko hafi ya byose birahari leta irabivuga irabyigisha imvugo z'umukuru w'igihugu z'abayobozi abaturage nakoze banyakubahwa abadepite ngira ngo byinshi byari ibitekerezo ngira ngo rero nsabe ko komisiyo idasanzwe yagira ikibivuga murakoze nyakubahwa spika kongera kuduha ijambo ndashimira abadepite bose bafashe ijambo ko bashimye umurimo komisiyo idasanzwe yakoze ndetse n'ibitekerezo byinshi byatanzwe birashimangira ibyo ubushakashatsi bwakozwe na komisiyo idasanzwe yagezeho hanini n'ibitekerezo byatanzwe bishimangira ibyagezweho mu bushakashatsi ndetse bikanashingirwaho hagenwa imyanzuro twabagejejeho banyakubahwa ariko ngerageje kugaruka kuri kimwe kimwe depite Mukamana yashimye natwe turamushimiye yagaragaje yitse cyane kuri jenoside yakorewe abatutsi n'uburyo hari raporo zatanzwe zikubiyemo impuruza ko hari jenoside igiye kuba cyangwa se imiraba ariko ntibyitabweho niko byagenze
ndetse ngirango iyi raporo iragaragaza ko bimwe mu bihugu byashoboraga kugira uruhare mu kuyikumira cyangwa se mu kuyihagarika yamaze gutangira ntibyakoze icyo byagombaga gukora. Turamushimira ko yarushijeho gutanga umucyo ahari no kubyo tutagarutseho kuri raporo zimwe na zimwe yavuze. Yavuze ahanini impamvu Loni ititaye ku mpuruza yatangwaga niko byagenze nyine, niyo mpamvu n'uyu munsi abajenosideri batsinzwe basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bagahungira muri Zaire bakiranwe yombi, uyu munsi jenoside ikaba ikomeje. Niyo mpamvu ibyo yibajije natwe twabyibaza, ariko kandi akaba ariyo mpamvu twasabye ko umuryango w'abibumbye wagira uruhare mu gukemura ibibazo birimo burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, harimo na jenoside irimo gukorerwa abanyekongo b'abatutsi, abahema n'abanyamurenge. Ibitekerezo yatanze rero byunganiraga ibigaragara muri raporo, turamushimiye. Depite Nyirahirwa yagaragaje ko amagambo ya Tshisekedi yaharabikanya kwa perezida wa Repubulika Paul Kagame afitanye isano n'ibyatangajwe n'itsinda ry'abanyamakuru bashyize hanze inyandiko yiswe Forbidden Stories. Nibyo koko nta wabitandukanya, kuko hari aba banyamakuru bafite za leta zibari inyuma, reka mbivuge nyo, nta wabitandukanya kuko umugambi ni umwe, umugambi ni uwo guharabika u Rwanda, umugambi ni uwo gupfobya ibyo u Rwanda rwagezeho, umugambi ni uwo gutesha agaciro cyangwa se guharabika abayobozi, ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Bifitanye isano cyane, kandi ibi byose biba bifite za leta zibiri inyuma. Cyakora ku kijyanye n'umwanzuro wasabye ko wajyamo muri komisiyo idasanzwe, turabona utajyamo kubera ko waba usa nk'aho udahuye cyane n'ibijyanye na mission cyangwa se objectif y'ubushakashatsi twari turiho, igamije kugaragaza uruhare rw'amateka y'ubukoloni mu bibazo biri muri Eastern DRC. Ahubwo ngira ngo icyo twakora ni ukubyamagana, ni ukugaragaza ukuri. Hari ubundi buryo bwinshi twakoresha bitagiye necessairement mu mwanzuro w'iyi raporo. Tubyamagane, tugaragaze ukuri, dukureho ayo makuru atariyo barimo bakwirakwiza mu mahanga, dukoreshe uburyo bwose bushoboka. Ndumva nawo waba ari umusanzu dutanze. Depite Ntezimana aragaruka ku mwanzuro wahawe UN, avuga ko dukwiye kuvuga ko hatangwa imirongo migari ku bibazo byatewe n'ikatwa ry'imipaka. Ngira ngo ibyo twagaragaje ahangaha dusaba umuryango w'abibumbye, mu by'ukuri ni bigari, kandi biramutse bikozwe n'iyi mirongo migari mwifuza ko yajya mu mwanzuro mu buryo bugaragara, nayo icyo kibazo cyaba gishubijwe, kubera ko ibibazo dusaba ko umuryango w'abibumbye wagiramo uruhare mu gukemuka bifite imizi mu kuba ingaruka zatewe n'ikatwa ry'imipaka zitaritaweho. Turumva mu by'ukuri imyanzuro uko twayigennye hano ntacyo twaba dutakaje, kandi n'ibyo mwifuza nabyo byaba bisubijwe biramutse bikozwe, kandi twizeye ko bizakorwa. Nakoze nyakubahwa Vice President wa Komisiyo kuri
ibyo bisubizo tanze ku bitekerezo byari byatanzwe ariko ibibazo bike byari byabajijwe hari nanone abadepite 9 basaba ijambo kuri liste ya gatatu depite Karemera Francis depite Nyirabazayire depite Ndoriye Bijya depite Uwamariya Veneranda depite Nyirahirwa depite Rukurwabyoma depite Muhongayire depite Hindura na depite Wanyirigira Glorious ijambo ni rya depite Karemera Francis ndabashimiye nyakubahwa speaker kumpa ijambo kandi ndashimira ikomisiyo idasanzwe ko yacukumbuye ibibazo biri mu burasirazuba bwa DRC yakuba speaker yewe nagize ikibazo kuri iyi myanzuro yahaye inteko ishinga amategeko nta n'icyo nabivuga ariko imyanzuro yahawe guverinoma y'u Rwanda hari imwe itazashyirwa mu bikorwa rwose nk'umwanzuro wa kabiri ngo gusaba imiryango yo mu karere gushyiraho ingamba zihamye zo kwambura intwaro imitwe y'abajenosideri umuryango wa East African Community yoherejeyo ingabo muri DRC Kongo irabirukana izana abandi bo muri SADC baza noneho kurwanya M23 ariyo wagombaga kwambura intwaro rero hari icyo dusaba guverinoma itadashobora ikindi ku mwanzuro wa gatatu rwose twakabaye dusaba umuryango wa Afurika yunze ubumwe kugira ngo yongere ubukangurambaga ibyo rwose birumvikana umwanzuro wa kane nyakubahwa speaker ku muryango ntuza UN kugira ngo kurinda umutekano MONUSCO ngo irarwana na M23 yari ishaka kurengera abatutsi bo muri Congo none turayisaba kugira ngo ihindure rero ibintu byo gucyura impunzi ntago umuryango w'umwe bw'abibumbye uzacyura impunzi impunzi zicyurwa ari za 59 hano mu Rwanda zacyuwe na RPF ari za 94 zacyuwe na RPF ahubwo reka dusabe ko bashyikira M23 kugira ngo izacyure impunzi z'abanyekongo bari mu bihugu bitandukanye rero iyi myanzuro tuze kureba cyane cyane dushyiremo ko ntuza M23 igomba gushyigikirwa ikemerwa nk'abarengera abanyekongo b'abatutsi kandi ni nabo bazacyura bene wabo naho UN ntabwo izabacyura rwose impunzi murakoze nyakubahwa speaker nakoze ijambo ni rya depite Nyirahirwa ndabashimiye nyakubahwa speaker kumpa ijambo hari mugenzi wanjye wavuze ko ukurikije uko iyi raporo ikoze n'uko abantu bifuza kuyisasira ngo byumvikane iminota dufite ari mike ariko nagira ngo ngaruke ku mwanzuro nari na proposje iyo urebye ingaruka z'ubukoloni ku makimbirane ari mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ingaruka bifite ku Rwanda ntaho bitaniye na gato n'umugambi wa Forbidden Stories amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Kongo aterwa n'ingaruka z'ubukoloni ntabwo tugomba kuyahagarikira gusa ku gihe cy'abakoloni bari muri icyo gihugu cyangwa ku mipaka ya Kaswe ahubwo turebe n'ingaruka za nyuma y'ubukoloni kuko byose byatewe n'ubwo bukoloni turimo tusesengura hano irishyirahamwe ry'abanyamakuru ryasubiye mu mvugo Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakoresheje yita umukuru w'igihugu cy'u Rwanda umunyagitugu ukwiye kuva ku butegetsi ntabwo ushobora kubitandukanya rero n'izi ngaruka z'ubu bukoloni kuri aya makimbirane ari mu burasirazuba bwa Kongo n'ingaruka bifite ku Rwanda kuko amagambo ya Perezida wa Kongo asubirwamo n'ibitangazamakuru araza gushimangira umwuka mubi uri hagati y'ibi bihugu byombi ndetse n'amakimbirane ari mu burasirazuba
bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo kandi bikozwe n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, cyane cyane ko ibi bitangazamakuru biri mu Bubiligi, biri muri Amerika, biri mu Bufaransa. Ibyo ni ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bifite ukuboko gukomeye ku kutuma umutekano mu burasirazuba bwa Kongo utahaba, kandi bigira n'ingaruka ku Rwanda. Jyewe nkabashimangira ko uriya mwanzuro wakagombye kubamo, kuko urasubiramo ibyo Perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo avuga yitirira u Rwanda, ari byo bituma haba amakimbirane bikagira n'ingaruka ku Rwanda. Murakoze. Murakoze. Jambo ni rya Depute Rukuru wa Byoma. Murakoze Madamu Speaker. Nge ni ukunganaho gato komisiyo, reka ntangire mvuga akantu ka clarity. Buriya u Rwanda ntabwo rwakoronijwe n'Ababiligi, u Rwanda rwaragijwe Ababiligi nyuma yo kunesha Abadage. So twaragijwe n'Ababiligi, ariko badufashe nkaho twabaye colonized. Banyakubahwa, hariho Abanyarwanda, hari bavuga Ikinyarwanda muri Kongo uko bakasiriye imipaka, bajyaga bagira amakimbirane n'izindi n'andi moko nk'Abanyarwanda. Reka mbabwire aho bigeze uyu munsi. Uyu munsi ntabwo bakibareba nk'Abanyarwanda, barabareba nk'Abahutu n'Abatutsi, ariko nabo bamwe babishyizemo ingufu nyinshi cyane ku buryo batagishaka kuvuga Ikinyarwanda. Ubageze ku aho bavuga ngo hari ururimi rw'Igihutu, ntabwo ari Abanyarwanda. Aho niho bigeze. Banyakubahwa, iyo uronye amakimbirane n'iki, uribaza uti kuki ibihugu byose bikingije Kongo, ku Rwanda ariho hagera aya makimbirane? Biragenda, si abakoronijwe n'Abongereza, si abakoronijwe n'abandi, n'abakoronijwe n'Ababiligi cyangwa baragijwe n'Ababiligi, ari aha ari Burundi ukajya Kongo, nibo bazanye amacakubiri. Macakubiri yari ariho amara abantu ahangaha, amara Abatutsi ahangaha muri 1994. Banyarukiye hariya barayayimukanye. Noneho wa bantu bajyaga baba bitwara nk'Abanyarwanda baba Batutsi baba Bahutu nk'uko babikoraga ahangaha. FDLR iyo ngiyo yabijyanye mumenya kwira uyu munsi. FDLR ubu yabaye iri muri leta, ntabwo ikiri FDLR uruhande, yagiye muri leta. Turavuga guha international community UN cyane cyane. UN se nibifatanyije n'abatakamba n'abicwa hirya no hino, nanjye nifitiye impungenge no kubabwira icyo bazi. N'ibi bihugu bindi tubaza, ntawe utazi ikibazo cya Kongo, barabizi, ahubwo hari ubushake buke bwo kugikemura icyo tukemeranye. Bose kandi niko basayininze international humanitarian law ibagabaniga, niba hagize amakuba ku gihugu batabara, kuki ariko hadatabarwa bariya abantu bari mu makuba? Izi ntege nke zo gutabara iyicwa ry'Abatutsi no guhohotera abenshi muri bo. Ikoze. Ijambo ni rya Depite Muhongayire. Murakoze cyane nyakubahwa Speaker kumpa ijambo. Ndagira ngo nshimire cyane iyi raporo itugejejweho, bayikoze neza kandi rwose iracukumbuye. Nge ndagira ngo ngaruke ku bintu bibiri gusa, ibindi abagenzi banjye babivuze. Icya mbere ni ingengabitekerezo ya Jenoside. Buriya imipaka hirya no hino hari ibihugu byinshi byagiye, n'ubundi imipaka ikatwa ikomekwa kuri Kongo, bikaba bituma uyu munsi Kongo ingana kuriya. Ariko impamvu ikibazo gikomeye cyane cyegereye u Rwanda nuko no mu gihe cya Jenoside ikorerwa Abatutsi muri 1994, itegurwa ryayo hari ubucuti bwihariye n'abayobozi bo muri Zaire. Iryo tegurwa rya Jenoside mutagira ngo bari ku ruhande. Jenoside ibaye, Inkotanyi zihagaritse Jenoside, bose bambutse bagiye muri Kongo,
bagumye ku mupaka hafi aha ntabwo ingengabitekerezo ya jenoside yarangiye, barayikomeje. Ni nayo mpamvu bagiye muri FDR batangira gupanga uburyo noneho hakomeza hapfa n'abatutsi bo muri Congo. Ni uruhererekane rukomeye kandi ni uruhererekane rumaze imyaka myinshi. Kandi ikibazo kiri aha gikomeye ni uko isi idatabara. No muri jenoside ikorerwa abatutsi hano byaravugwaga ku maradiyo, bikavugwa mu mateleviziyo, bikandikwa, ariko ntabwo isi yadutabaye. N'abari aha ngaha bahambiriye imbwa zabo n'ibyabo byose batabatutsi mu maboko y'interahamwe zisigara zibica abo bataye. Murumva ni ibintu birebire, ariko ukavuga ngo none se nidukomeza gusaba ababibumbye ngo batabare bakaba n'ahandi bose badatabara. Munibuka ko no mu 1948 haje umwanzuro uvuga ngo jenoside ntizongere kubaho ukundi, turebe ahubwo ko ikibazo cyakemurwa na Congo ubwayo. Icya kabiri navuga ni ukwamagana ku mugaragaro forbidden stories. Turabamaganye ku mugaragaro n'ibinyoma byabo, ntabwo biri bubashe kujya mu mwanzuro w'iyi raporo, ariko bijye mu mwanzuro w'uyu munsi ko twamaganye ibinyoma n'inkuru zitarizo no guharabika iki gihugu bya forbidden stories. Murakoze cyane nyakwa speaker. Murakoze nyakwa speaker kongera kuduhe mwanya ngo tugire icyo tuvuga ku bitekerezo n'ibibazo. Ahanini ni ibitekerezo byatanzwe n'abanyakubahwa bagize inteko rusange bafata ijambo, kandi bose mu izina rya komisiyo idasanzwe turabashimira kuko bari mu murongo w'ibyo komisiyo idasanzwe yagezeho, ndetse baratanga n'ibitekerezo byatuma turushaho kunoza raporo yacu. Turabashimiye cyane. Mpereye ku bitekerezo bya Depite Karemera Francis, yavuze ku myanzuro yahawe imiryango yo mu karere ko ari imyanzuro igoye gushyira mu bikorwa cyangwa se itanashoboka ashingiye ku bimaze ku byatugaragariye aho ingabo z'umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba byagerageje gushaka gukemura ikibazo, ariko ntibyahabwa uwo mwanya, ntibyagera ku ntego. Byose bigizwemo uruhare na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, hazamo SADC. Ngira ngo icyo hano dushaka kugaragaza ni uko nka SADC uyu munsi iri mu ruhande rwa DRC ahubwo nihindure ijye mu murongo wo gukemura ibibazo aho kongeramo umuriro. Ngira ngo nicyo dushaka kugaragaza. Iyi miryango iramutse ihurije hamwe, kandi impamvu tunayivuga nuko na DRC ubwayo yirimo ifatiye ingamba DRC ikita igafata ingamba zituma DRC yita ku bibazo by'abaturage bayo, itemera nk'abaturage, itarengera, itarindira ubuzima. Turibwira ko kandi turizera ko hari icyakorwa kugira ngo ibibazo by'amakimbirane, by'itotezwa, bya jenoside irimo ikorerwa abanyekongo batutsi muri Eastern DRC byabona umuti. Rero icyo twashaka kugaragaza aha ngaha ni ukugaragaza ko iyi miryango yo mu karere aho kugira ngo imwe muri yo ijye mu ruhande rwo kongera ibibazo, ahubwo nihindukire nijye mu ruhande rwo kubikemura, nijye mu ruhande rwo gushaka umuti. Kandi tukizera ko ibyumvise ityo imwe muri yo yagiye mu ruhande rwo kongera ibibazo aho kubikemura, twizera ko hari icyakemuka, kandi twizera ko bihurije hamwe imbaraga byako, cyane cyane ko niyo DRC yihunze ibibazo yakagombye kubikemura, yihunze ibibazo by'abaturage bayo, iri muri iyo miryango turimo tubwira muri iyi myanzuro. Ni muri ubwo buryo nyine twatekeje uyu mwanzuro nyakubahwa Karemera. Nibyo koko experience dufite ntabwo ari nziza, ariko hari yagerageje, uretse ko yagize imbogamizi zo kudashyigikirwa, ariko twizera ko iyi miryango ishyize hamwe
iri mu ruhande rwo kongera ibibazo ikagaruka ahubwo ikajya mu ruhande rwo kubikemura hashobora kugira igikorwa. Dufite experience itari nziza ariko nayo ntago twabiceceka, ntago turagaragaza ko ahubwo ko hari ikindi cya gikwiye gukorwa gitandukanye n'igikorwa ubu ngubu ku miryango imwe n'imwe. Hari ikindi yagaragaje avuga ati ahubwo dusabe ko M23 ishyigikirwa. Mu by'ukuri M23 bimwe mu byo iharanira harimo n'icyurwa ry'impunzi, harimo ko jenoside ikorerwa imiryango yabo ihagarikwa. Inzego hano n'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu biramutse byitaye kuri ibi tugaragaza mu myanzuro, bakita ku kibazo cy'impunzi z'abanyekongo ziri hirya no hino mu karere, bakagira uruhare mu guhagarika jenoside irimo ikorwa, ibyo M23 irwanira byaba birimo bihabwa igisubizo. Nta kundi rero gushyigikira ukuri kurimo kurwanirwa kutari ukugaragaza uruhare rwo gukemura ibibazo, kandi tubona inzego, ibihugu, imiryango yaba mpuzamahanga cyangwa se yo mu karere ibifitemo ibyo bihugu n'iyo miryango biramutse bigize ubushake bwo kugaragaza urwo ruhare ibibazo byakemuka. Twemeza ko ibyo bibazo byakemuka kuko ibyo tugaragaza hano bikwiye gukemuka. Ibyo bihugu n'imiryango mpuzamahanga n'iyo mu karere bigizwemo uruhare ni bimwe mu byo M23 irwanira, notama gucyura impunzi z'abanyekongo zimaze imyaka irenga 30 hirya no hino mu karere ndetse no hino hirya no hino ku isi, no guhagarika jenoside no kwemerwa ko ari abanyekongo bafite uburenganzira nk'ubwo abandi banyekongo. Ikindi gitekerezo gikurikiyeho ni cya Depite Ndoriyo Bijya, aragaruka ku ruhare rw'Ubufaransa, Ububiligi, Etats-Unis na Loni. Ibi bihugu bize impamvu y'intandaro y'ibibazo. Intandaro y'ibibazo rega biri mu burasirazuba bwa Congo birazwi, ariko ikibazo ni uko abakabizemo uruhare ahubwo batera confusion, ahubwo ahari ikibazo ntabwo ariho bareba, aho ikibazo bakitirira abandi. Ariko banyakubahwa, icyo tukwiye kumenya ahangaha ni uko ni ipfunwe ry'uko bizwi neza ko bashobora kugira uruhare ibibazo bigakemuka, ntago birimo bikemuka, nta ruhare rugaragara babigiramo, ahubwo bashakira ibibazo ahandi, bashaka aho babyegeka. Ngira ngo rero ibibazo biri muri Eastern DRC birazwi, n'abafite mu ruhare barazwi, gushyira mu majwi u Rwanda ni ipfunwe ry'ibi bihugu by'imiryango mpuzamahanga, ni ipfunwe rinaturuka ku ruhare bagombaga kugira ku gukumira jenoside yakorewe Abatutsi, naho bananiwe kuyikumira, imaze itangiye bananirwa kuyihagarika, kandi mu by'ukuri bari bafite uruhare runini mu gukora, haba gukumira haba no guhagarika jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda 1994. Nta kindi rero burya kibibatera ni ipfunwe ry'uko hari ibyo bagomba gukora bitakozwe, ndetse n'ubu ngubu biragaragara ko nta ruhare rufatika. Ariko ngira ngo iyi myanzuro yacu ishingiye kwicukumbura turi muri bufateho umwanzuro w'abanyakubahwa, twizera ko hari ikigiye gukorwa. Depite Nyirahirwa aragaruka kuri Forbidden Stories, nagaragaje ko rwose ndi mu murongo nk'uwurimo. Forbidden Stories ntabwo itandukanye n'imvugo ya Perezida wa Tshisekedi. Perezida Tshisekedi ni imvugo ziharabi ku Rwanda, ni imvugo zikwirakwiza ibinyoma, ni imvugo zigamije guhuma amaso abantu ntibabone ibyiza u Rwanda rwagezeho, ntibabone gahunda nziza zishyirwaho kugira ngo Abanyarwanda batere imbere, kugira ngo Abanyarwanda batere imbere bari umwe. Nicyo zigamije, zirahabi ku buyobozi, niho zitangirira,
kubera ko bazi neza ko ubwo buyobozi ari bwo bugejejwe u Rwanda aho rugeze aha ngaha abufatanyije n'abanyarwanda bose rwose ndi mu murongo nk'urimo ariko numva ari igitekerezo twakwakira kikongerwa muri iyi raporo tukagerageza kubihuza na scope ya raporo kuko hari ihuriro ndetse rya bugufi kuko ibiriho ubu ngubu biri dynamic cyane no mu gihe twateguraga kuza kubagezaho raporo banyakoba hari ibyo twabonye bikwiye kongerwamo n'icyo turumva twacyakira kugira ngo kizongerwemo gihuzwe na scope ya raporo kandi koko biranahuye urakoze député Rukurwabyoma Depite Rukurwabyoma ni membre w'iyi komisiyo yakoze cyane kutwunganira yagaragaje ibiri muri raporo banyakubahwa iyi raporo abatagize umwanya wo kuyisoma mu buryo burambuye muzayisome harimo amakuru menshi cyane harimo amakuru menshi agaragaza ibirimo bikorwa bigamije gutandukanya yabahaye urugero rw'ururimi rw'igihutu rwadutse muri Eastern DRC aho igice kimwe cy'abanyekongo bavuga ikinyarwanda batakibona nk'abanyekongo bavuga ikinyarwanda ahubwo bavuga ngo ururimi rw'igihutu no kugira ngo ururimi rw'ikinyarwanda rusigarane babandi bashaka kwicwa babandi bashaka gutotezwa ni ibintu bibabaje cyane kandi nyamara abatangabuhamya baduhaye ubuhamya ni ikinyarwanda n'ubundi bahinduriye inyito abo bantu nyamara ni bamwe bavuga ururimi rumwe ariko barahinduye bihimbira ururimi rwabo kugira ngo basige ku ruhande igice kimwe cy'abanyekongo bavuga ikinyarwanda aribo batutsi babona uko babica babatoteza babakora jenoside murumva aho ibintu bigeze ngira ngo dukwiye guhuza imbaraga kugira ngo ibi bintu tubyamagane kandi binamenyekane ku isi hose najya ku gitekerezo cya depite Hindura nyakubahwa depite ibitekerezo bitatu ntari na numvise neza yenda nagira icyo mbivugaho gukura M23 kuri lisite y'abateroriste nabyo bizagerwaho niba nita ku gukemura ibibazo M23 irwanira birimo gucyura impunzi birimo guhagarika jenoside ikorerwa imiryango yabo birimo guhagarika ihezwa ry'abanyekongo b'abatutsi abanyamurenge abahema no kubatoteza no kubica no kubica iyicarubozo ngira ngo ibyo ni birihutirwa cyane kuko birakora ku buzima bw'abantu nicyo dukwiye gusaba n'ibindi bizikora ngende mba aricyo nasubiza hanyuma icyo twasaba ko hajyaho itsinda rihoraho rya Loni Loni se ni ryari itigeze iba muri DRC Monisco se na Monique byahabaye igihe kingana iki imyaka myinshi cyane ziriya mpuguke ntago zandika ibinyoma zikora raporo zisimburana ntabwo ari ukuvuga ko batazi ukuri barakuzi ariko ukuri barakwirengagiza hari irindi tsinda rizaza kuba muri DRC risumbye Monisco yasimbuye Monique bihamaze imyaka irenga 20 na nta na rimwe DRC UN itabaye muri DRC amakuru rero barayafite amakuru y'ukuri barayafite ariko ntago bashaka kuyashingiraho bagaragaza ikibazo kubera ko bihunza uruhare bakwiye kugira mu gukemura ikibazo ibibazo by'amakimbirane ari muri DRC igice cy'uburasirazuba bwayo ibibazo by'imitwe yitwaje intwari ivuka buri munsi
ibibazo by'imitwe y'abajenosideri ikingiwe kibaba ifashwa ihabwa intwaro ihabwa intebe ihabwa icumbi ubu yashinze imizi baratuye ibibazo by'abanyekongo batutsi bicwa bakorerwa genocide ku manywa y'ihangu amakuru arazwi ahubwo arirengagizwa ku kijyanye nuko twakwandika neza abanyamurenge n'abahema tukwijeje ko tuzabyandika tugaragaza ko abanyamurenge n'abahema bishwa kubera ko ntabari abanyekongo batutsi tuzabinoza neza tubyandike tubishimangire muri raporo Depite Glorioza wa Nyirigira yagaragaje ko ubushakashatsi bwashyirwa mu masomero ni igitekerezo cyiza kandi ndumva n'inteko ishinga amategeko izagishyira mu bikorwa isomero rya mbere ni iringire ry'inteko ishinga amategeko ariko ni inyandiko ikwiye kugezwa ahashoboka hose kugira ngo ubushakashatsi amakuru arimo agaragaza ukuri kw'ibibazo intandaro umuzi nyakuri w'ibibazo by'amakimbirane ari muri DRC eastern part of it ashingiyeho mwakoze kandi icyo gitekerezo nacyo turumva dukwiye kuzagishyira muri raporo yacu tuzabinoza mwakoze ikindi gitekerezo cyatanzwe ni ikivuga ku mwanzuro wagenewe UN turavuga gukumira ariko ntituvuge guhagarika ipfobya n'ihakana turabyakiriye tuzabyandika neza murakoze nakoze nyakubahwa vice president wa komisiyo nanone depute Mukabarisa Germain mwafatanyije yifuje kubunganira murakoze nyakubahwa speaker kumpa ijambo nagira ngo nunganire vice president wa komisiyo mpera ku kibazo cyabajijwe na nyakubahwa Karemera Francis cyane cyane kuri uyu mwanzuro waho dusaba guverinoma y'u Rwanda gusaba imiryango yo mu karere icyo nashaka kongeraho u Rwanda rufite inshingano kuko n'ubundi rwasinye amasezerano mpuzamahanga yo kurwanya genocide igihe rero imiryango yo mu karere yaba ishyira mu bikorwa inshingano yo gukumira genocide cyangwa se hari n'ibyo idakora nka komisiyo twasanze ko u Rwanda rutatezuka na rimwe igihe rugifite ijwi muri iriya miryango ukoresha ijwi ryarwo rugaragaza ukuri niyo mpamvu nubwo twabona abapfobya cyangwa se bagahakana genocide yakorewe abatutsi u Rwanda rutigeze ruceceka kuba rero u Rwanda ruri mu miryango yo mu karere ni umwanya mwiza wo kugaragaza ijwi ryarwo ryo kugira ngo abicwa barengerwe genocide iri gukorerwa abatutsi muri Congo ihagarare nyakubahwa speaker ikindi we nanashakaga kuba nakunganira ni cyerekeranye n'ikibazo honorable Hindura yarabajije nanone nibyo koko abahema baricwa basanishwa n'abatutsi nkuko vice president arabyakiriye nabyo twazabyitaho ariko nanone yabajije ati kuki atajyaho umutwe wihariye wa UN ureba kiriya kibazo byagaragaje ko MONUSCO yari ihari yarane imaze n'igihe kinini ariko muri MONUSCO m'imbere harimo umutwe witwa Force Intervention Brigade FIB wari ufite mission iri special yo guhangana n'iriya mitwe harimo no kurasa FDLR ariko i FIB yaragiye irasa M23 itarebye impamvu niyo mpamvu n'ikibazo cyayo kitakemutse ariko uyu mutwe ntabwo wigeze uhashya FDLR ariyo mpamvu FDLR igenda irushaho kugira imbaraga kuko ikorana n'ingabo za Congo ikingirwa ikibaba n'iyi miryango ibiri hariya ari Force Intervention Brigade yari iri hariya ifite target yo kuyirasa ikayihashya ntabwo yigeze iyihashya kuba rero twakongera tukibutsa UN inshingano zayo
ndetse n'ibyemezo yari yarafashe ariko bitigeze bikirwa mu bikorwa, ntekereza ko ari ikintu cyashyigikirwa nk'uko twabigaragaje muri raporo. Ariko kuba amakuru yo bari bayafite, ko bari bafite mandate yo guhashyira ya mitwe, bayikoze mu buryo buri selective, baraje M23 hatarebwe ibyo iharanira cyangwa se ibibazo byayo, ariko umutwe w'iterabwoba uri ku rutonde wakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ntabwo wigeze uhashywa. Ariyo mpamvu komisiyo yacu idasanzwe yabagaragarije umushinga w'imyanzuro kongera kugaragaza ko bikwiye kongera gufatwaho umwanzuro, bikwiye kongerwa gushyirwa mu bikorwa. Ikindi nyakuba speaker nakongeraho ku kibazo honorable wa Maria Veneranda yaduhaye igitekerezo yuko byashyirwa mu nteganyanyigisho mu mashuri ibyerekeranye kwigisha genocide yakorewe abatutsi, biri no mu byo twasabye burira muri raporo, nibyo twasabye umuryango African Union kuba babisaba n'ibindi bihugu bikarenga u Rwanda, kuko turi kubona ingengabitekerezo ya genocide yavuye mu Rwanda ijya muri Congo, none bari kwisakaza, hari na risk yuko yazanarenga imbibi ikajyana no mu bindi bihugu. Niyo mpamvu rero imyanzuro y'ikomisiyo idasanzwe ishyigikiwe, harimo n'umwanzuro w'uko ibihugu binyamuryango bya African Union byashyira mu nteganyanyigisho zabyo amateka ya genocide yakorewe abatutsi, ariho abana bazajya bigishwa ko genocide ama etape yose, nk'ubu hagezweho ko abayikoze bafatanya n'abandi bakayihakana, hariho denial. Biramutse rero bitigishijwe yaba mu Rwanda cyangwa no kurenga imbibi zabyo, hazaba risk ko yaba biriya binyamakuru mpuzamahanga bahoze bavuga bishobora kwandika ibyo bishakiye ariko bigamije gupfobya abadafite amakuru y'ukuri, batabasha kubireba ngo bavumbure bati nubwo ibi byanditswe n'ikinyamakuru ariko umugambi harimo gupfobya cyangwa guhakana. Nyakuba speaker, ndumva ari byo wenda nakunganiraho komisiyo. Murakoze. Murakoze urugo rwunganizi. Nyuma rero iyo ibitekerezo byatanzwe nyuma y'uko hari ibyo komisiyo idasanzwe yakiriye ko izabinoza, nagira ngo mbabaze niba twakira iyi raporo ku bwumvikane busesuye. Murakoze banyakubahwa ba vice perezida, banyakubahwa ba depite. Nagira ngo rero dushimire komisiyo idasanzwe ku murimo mwiza badukoreye. Nk'uko rero biteganywa n'ingingo ya 60 y'itegeko ngenga rigena imikorere y'umutwe w'abadepite irebana n'irangira ry'imirimo ya komisiyo idasanzwe, ubwo imaze kugeza raporo ku nteko rusange kandi imyanzuro ikaba yakiriwe, ubwo rero imirimo yayo irarangiye.